Rimwe na rimwe tubaho mu buzima, tukabaho tukagira imiryango, tugakundana, tukabana ndetse tukagira na bimwe dufashanya mu buzima bwa buri munsi, tukagira inshuti, abavandimwe. Ariko mu rusobe rw'ibinyabuzima ibidutandukanyije n'ubunyamaswa tukaba abantu, ni ukubera ko dufite icyo dutandukanaho n'inyamaswa. Ni muri urwo rwego rero hanze inyamaswa nazo zigira imiryango, zikagirana ubushuti, zigashwana rimwe na rimwe nk'uko natwe dushwana. Inyamaswa bita intare iyo yahaze ni inyamaswa y'inyamahoro ikunda umuryango wayo. Hariya murabona ko inyamaswa zibera mu mikino isanzwe, ariko byanze bikunze zibuka ko nazo zifite icyo zigomba kongera guhuriraho, kubera ko nyine ari inyamaswa. Ariko byanze bikunze igira umuryango, igakunda umuryango wayo, kandi ikamenya no kuwumanaginga ndetse yemwe no gutunga abana bayo. Ikintu ngira ngo nkubwire utari uzi cyangwa se utajya umenya kwitaho, inyamaswa y'ingwe, hariya murabona ko ari inyamaswa y'ingwe n'intare. Ziriya ni inyamaswa zibana zidafitanye urukundo, ariko byanze bikunze zigaturana nk'uko natwe tubana nazo, atari uko zadukunze, ahubwo ari uko biri ngombwa ko duturana. Intare ni inyamaswa ikunda guhiga ikagira umuhigo, ndetse ikarya igahaga. Yamara guhaga ibyo yasigaje kubera imbaraga zayo ntabwo ijya yifuza kubigarukaho, irakomeza ikagenda igakurikirana umuhigo mushyashya. Niyo mpamvu rero ingwe nazo zikunda gukorera aho intare zakoreye, kugira ngo bya bindi byose intare zashigaje ingwe nazo zibashe kubona umuhigo. Intare irarya igahaga, yamara guhaga ikagenda, ingwe nayo igaturuka inyuma ikareba ibyo yashigaje, nabyo ikabasha kuba yabikenera ikabyikenuza cyangwa se ikabirya nayo igahaga. Ingwe nazo zigira umwanya wazo mu guhiga cyangwa se tiger cyangwa n'ibindi binyamaswa nk'impyisi n'iki, ariko intare tuyita umwami w'ishyamba, nyir'ishyamba. Rimwe na rimwe zibana n'abantu zigatozwa, zikamenyera, zikabana n'abantu nk'uko tubana n'imbwa, ihene, intama, inkwavu n'ibindi. Byanze bikunze ari nayo mpamvu wimuye umudugudu hagashira amezi 6 cyangwa 8, ku nzu ushobora gusanga ahantu hari inyamaswa. Ntizifuza kubana natwe mu nzu, ariko zifuza kubana natwe iruhande rwacu. Reka tuzakomeze ubutaha tubabwira uburyo inyamaswa zibaho n'uko zifuza kubaho n'ubuzima zibamo. Murakoze, ni BBB. Muzajya mukurikirana ibiganiro byacu, turabakunda kandi tubahoza ku mutima.